Kiri, Kiri, wambabari, wambabari, nagushobora kunyumva. Kiri, abgari mwa wanyumvishe, please. I'm going to go to the house. Kiriya wanyumvishije ntago bikunda gute bidakunda ni nko umwana atari uwawe nyine wavuze ko udatera ndabite kiriya wambabari bas nsabye imbabazi kandi umuntu usabye imbabazi arazihabwa wambabari usabye imbabazi ziki kuko wakoze iki buri kimwe nyine kihe kutakivuga kiriya wambabari ko nyine kubona umwana wanje ufite umugore ajya gutera inda ibyo ndabyumva ariko nange ishobora kunyumva sibyo cyangwa mwabuze urubyaro mukeneye ubufasha ibyo wabiretse kiri mufite mukeneye ubufasha mwabuze urubyaro babarira kabisa nyine ko none umwana cyo nibyo kiri wambabariye wambabariye ko Mwana wanjye. Kuri mucimye nda mwana wangu. Mama ndi gukora umwenda ngugira mwiza. Deshura yizi. Nami ibintu ko byahozeho. Ni gute utabizi. Iyi ni imyenda y'abasirimu. Umusirimu wakwambara ibintu bishwanye guje gutyo mwana wanjye nindi. Ugabasirimu ugina wa mucyaha. None si byo ni bya bindi washakaga kumbwira ukora narangiza nkakoze bya mwana wangu. Ni bya bindi nakubwiraga. Ngaho. Oya mwana wanjye, oya mbwira. Yo Magorwa wizere ibintu biri kumubaho. Muri myenda abona ni ibinambaye. Yo urono uyu mwenda atari mwiza. Ubukoze mu myenda nk'itatu. Uyu kwawo. Urabona nako ni yambaye neza. Niyo sese. Byose ni njye ubikora mama. Lebo. I'm going to go to the house. Ndakubwiza kuri ko nzakugura farm. Ifarm, ifarm pe. Inka nyinshi cyane. Ni ipantaro nayo ni wowe ikoze. Ibyo byose ni njye ubikora. Byose ni njye ubikora mama. Rero ubundi warambwiraga ngo uzahama Kigali. Ibyo bisatsi nkabona uko ntago nari nabyumvise. Nizere ko ugiye kumbwira ibintu byiza mama. Ikibazo mfite. Tanci intege. Rero mwana wanjye burya ntukagire ngo ni kindi. Ubwo bawumva gucira iyo migani n'iki nta guceceke mbangira ngo uzabe umugabo mama rero dore ibi ngibi nimwe bajya bakangura urubyiruko ubwo kwihangira imirimo njye nibyo ubu ngubu mbarizwamo karibu nta muntu ukomanga inzira mama dore njye ubu ngubu nsigaye nyirwe ubu njye nsigaye mpa agaciro I'm going to go to the house.
se magorwa oh magorwa kubra nani we ndahuga wicaye skompora utishimye. I'm going to go to the house. Ngezeho gukubitwa na mama wanyibyari. Wiki? Mama arankubise hejuru y'uriya mugore anteranya aho ngo cyagenza kukureba ngo banga amafoto ngo ibiki umukozi nibango yayamweretse bari kunshinje birabi. Ese ubundi koko ndazira gukunda umukobwa unkwiriye koko? Amafoto ngo umukozi ibintu bivanga avanze ntacyo. Akumvira mugore ntabwo yoroze mama wawe buriya. Cyarange sinzi ikintu kimugenza cyane muri warugo. Mbona gahunda afite ari yo kuzanyica. No, umva kandi gahinda mfite kenda kunshengura umutima. Nakomeje kureba ibintu biri kubera mu rugo numiwe nabuze n'uwo nabibwira ubu niwe muntu wa mbere mbibwiye. Mwana si uwawe nimba atarose n'uwanjye. Ejo bundi nafashe umusatsi wenjya gupimisha DNA nsanga umwana atari uwanjye. Si uwawe? Bivuze ko igihe cyose wamaze areraga umwana utari uwawe. Ibaze ikintu giteye agahinda none ibaze kurira umwana. Nkamukuza akaba agejeje imyaka itanu. Aho ntangiye kumva uburyohe bw'umwana nkumva ngo si uwanjye akuma n'iki nako nshagenda amagora akoye pe burya ari igihe bajya bavuga ngo izina ni ryo muntu njyewe mba mbona. Ese ubu nsa n'umuruho koko? Agahinda gakomeje kunyica pe. Ese ubu n'iki nacumiye ku mana? I'm going to go to the house. Agahinda karenda kunsandariza umutima.
Use wenda ko nabonye nawe watangiye kumva uriya mugore kuko ngo nari cyo biza nta kintu ushobora gutanga ngo nari kintu yabihindura ngangare mwumve ngo ndaremere ndaremere wari ku byo ariko basi ihangana ifite kubimubwira Ego buzima ubuzima buragoye kuva sister yaje kujya kwiga hanze ndabona ubuzima bundemere wibaze ko nungu nabuze ikintu cyo guteka usigo ndateka igisusa cyangwa ndateka imboga ndabona bindemere ngiye kuba mu rugo ngiye nyine ndabona bindemere cyane cyangwa reka mbyihorere kamyihorere kabisa ariko ndibutse mperutse guhura na Magorwa ajagaraye sanga afite ibibazo byinshi byamurenze cyane kandi ngo numva ngo yarashatse sinza haba ahubwo ibintu byo guteka reka mbive umuhango njye kureba Magorwa kuko ibi nabyo walaye Nukuri sinzi ikintu nzakora pe. Ese uko ni iki nakoreye Imana ko ku mana yanjye? Ntacyo ukora Imana rega niwe wiroshye. Wari iroshye pe. Uko Imana ntabwo yari kugwitiramo nabi kuriye. Pego nukuri Imana yanjye. Aho se kuki utari kuki udashaka kumubwira? Ntabwo ushaka kumwumvisha ko amenye ukuri. Sunahira heko nawe mbira urumva nahira heko wahera he squadya ngo yarakandanije ko wahera he ibyo ni ibintu bikomeye cyane yaho byo kumva ngira ngo wahera he si byo cheri ubu ngubu none ngizaho numva gukeneye ndashaka ko ebantu mfashe urugamba tukarurwana na mpaka ugeze ku musozo tukibane niyo mpamvu nange gerageza gukora icyatuma cyose ngo ntuje niwo Su igihe koko kizagera twibanire koko mbona urukundo runkwiriye koko igihe kizagera nuko mba mbona ushaka kongera kubisubiza ngo ntabwo ngo wabona aho yari umubwira hari igihe neza imyiyo ndyamye noneho natekereza nk'ibintu bibesige bibera muri rwa rugo uzi ko ejo natekereje kwiyahura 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 Mbabarira ntabwo wagiye ku rugo ngo usibye se nako jya wishima mubyikuremo ibyuriya n'ibyuriya ahantu bibure si byo seka nisu nzajya nkora ikibasi ngo wishime ndaremerewe ndabyumva ndabyumva ariko nyine ugerageza basi muri wowe wumva utuje nese uzajya ugera iwawe umere kuriya ungereho bigenda utyo amaherezo azaba yayo wumve ko none numva ntashaka no gutaha mu rugo cyangwa nimba wumva nyine utameze neza nituva aha ngaho tuyisira mu rugo sindeye icyo nakora kujya ugabanye isi shuwaba unkoreye neza pe noneho ngaho gerageza no kunywa fanta si byo babarira bayerekere gutekereza cyane ese shi ubu nawe ntabwo uzigera umbera nk'uriya mugore ntabwo nagiye kuri uriya rwego pe uriya mugore we ni shitani Jimungu no ase komona ntanu kwitana anita maso maso korai hano hirya kwandu kurira nde urira mabuje bamwita ibageza Jeanette eh ibageza kutangaye se ma uramuze ngo nde nyabo ibageza Jeanette oya oye nka ntago mpamya ko yabakiri ibageza Hageza jene. Nago mamye ko yabakiye. Hari aho muzi se? Amuvandimwe ufite witwa gutyo?
Yo, titik. Ntago, ntago, mva.